Mfite amatsiko yo kureba ukuntu ugiye kukanshyira. Ibi biba ari byiza, na mukuru wanjye njya mbimushyiriramo. Kurekera zo gukora. Oya, ntabwo ndekera. Noneho mbuze n'ubwavu. Umuntu n'ikanzu. Umva. Mbuze imbaraga. Yes. Akira ko. None se aha ngaha ninde ukurangiza? Se mpaguruka ngo uhobere cyangwa? Cyangwa. Mana yanjye. Meze Meze neza. Mbese aha hantu ndi kukurangiza. Ubwo rero wari uzi ngo ndabirwanda. Mbese ni ibyishimo. Telefone wazikuye, ibintu byose wari uzi ngo ndabirwanda. Rero gusa kwa Kayitesi ni ku Mana yanjye. Meze Meze neza. Meze neza. Ibaze ku munsi nk'ubu ukaba utambuye. Umunsi nk'uyu, uyu munsi ni umunsi ni kwa kangahe? Ntabwo ubyibuka. Ntabwo ubyibuka. Ntabyo nzigenda mbyutse nizira, mva nashatse umuntu nzukana mubura nawe ati kanjye kwa Kayitesi kuko nzi ko hari murumuna we azi gukora mu misatsi, nawe byibuze reka ndebe niba hari akantu yanshyirira kugira ngo. Uretse gato. Funga amaso yawe. Amaso. Mbere ya byose, mbere ko nsobanura byinshi, banza ufunge amaso. Iyo umuntu agiye gufunga amaso bebe Bigira ikibazo, funga amaso yacyo. Nayafunze. Ubuse ndayafunga iminota ingahe? Jerry, uri mubi. Tuza ariko. Banza wumve utuje muri wowe. Nahise ubu ndayafungura ryari? Oya, banza wumve utuje. Ibintu byose bigenda gake gake, noneho ndakubwira. Wumve utuje. Uretse utangiye, udafungura amaso, utangire. Bebe nawe nakwemera. Wambabarire noneho. Banza banza wishe umutima, wumve umeze neza, nta kibazo. Funga amaso. Ubuse ndafungura amaso nawe ryari? Mva mfite amatsiko nawe mbabarira. Ufite amatsiko. Erega byose n'ubundi ni ibyawe. Sinabwira ubu. Uretse gatoya. Ariko se ubundi Oya, banza wumve umutima utuje. Umva Icyo ni natuje igisa. pe, umutima wanjye watuje. Uriko mutuje? Okay. Ngaho. Uretse gatoya. Siko mbona umutima ukigitera. Okay, ngaho fungura. Wowe. Fungura. Wow. Ya, two twawe. Ariko uzantungura kugeza ryari kugushira? Subiza uko nkunda se. Subiza uko nkunda. Ubuse ubu bitekereje ute? Imisozi yose. Uyu munsi ntabwo nawibuka. Ariko Serious. Serious. ntacyo. Ntabwo. Wowe Valentine wanjye, sasa ntabwo ubizi. Ni uko ntabwo nabyibukaga. Umuteka gusa ahantu hose n'ikindi. Aha. Urakoze ku mafoto. Aha hantu haguwe ni iki? Ahubwo ujya umenya ko ibintu byose ngiye mbona bipanze mbere y'igihe, cyane ntabwo ujya ubimenya. Mbibwiwe n'iki se kuba wicishije utabimbwiye nawe? Rero wakuyeho telefone ngo ntaza kuza kuyikura, uzi ko niba uza kuza Sha, nagiye kwisukisha umuriro uranshira, ndangije mpita nza kureba Kayitesi nsanze ntawe uhari, niko kuba barimo kundambura umusatsi. Okay, sawa. Imana ishimwe. Uzi burya uburyo wa munsi. Ubu se ahantu wagiye batubwire wagiye muri supermarket, wagiye muri ki? Ndi kuri kamera, uretse gato. Mukomeze. Ese mbwira, wagiye muri supermarket, wagiye ururabo rubuze he? Ururabo. Uru nguru nirwo bita. Nakubonye mbere. Ubundi uru nguru uri kumva. Hano biraje kuvuga ngo bagiye muri supermarket ngo bahashye ibintu bya data. Icy'ingenzi. Buri munsi umpereza ibintu biri naturere. Ndabizi. Umpereza ibintu biri naturere buri gihe ukuntu wakunda, maze akakabukana bya bindi wavuga ngo uri kuzana ngo by'ibiparasitike by'ibiki. Serious? Cyane. Byibuze. Ni ukunkurira. Reka mbwire akantu rero. Wari muribaza ukuntu amenya aha ngaha. Wa muntu ko wa munsi twari turi hahandi kuri hano twari turi cya gihe twari twasohokeye. Igihe tuba turi kumwe na Kayitesi, na Kayitesi. Burya Kayitesi, narebye ibiganiro twagiranye, ndeba uburyo muri kuganira, ndeba ibyo byose, ndavuga byanze bikunze muri buryo kimwe mufitanye isano nyine tu. Ese none mufite imikara? Gusa ntabwo wagiye kunshaka mu rugo. Iwanyu navuye. Wagiye? Banagiye iwanyu. Njya no kuri wa mushuti wawe wundi, byancanze, ariko mpita nibaza ati Kayitesi, avuga ati rero byanze bikunze ubwo atari aha ngaha, akaba atari no kwa Kayitesi no kwa wa mushuti wawe aryamye Ivone, ndavuga byanze bikunze n'ahandi hantu nawe. Sasa unkoreye multiprise. Multiprise iyi bayita surprise. Oh. None se shaho uko dutukira ko turi Ariko ndi kubona imisatsi bari kuyikoresha neza, bayikoze neza. Nawe batarashyiraho iyo nari nzanye, iyi ngiyi niyo nari nzanye, niyo bari Nziza. Ni pante bari bagiye kunshyira. Ibi ngibi gutyo umeze nabwo nta kibazo, ahubwo nta mpamvu yo gutinza ngwiga, nakubuze, uretse ko nakubuze aho ngaho, reka nisohoke. Wateguye koko? Ntabiteguye, sinjye ndimo. Mbese ubu ndagenda nsa gutyo koko? Imisatsi ntabwo barayikora ngo bashyire mu mushatsi. Tuza, icy'ingenzi ni uko uri hano. Ubu se ubu ndataha ryari? Ndataha mu rugo ryari? Banza ukore hano, aha ngaha niba ariko. Urumva umutima uri gutera. Subize se mba ndi gutera ntekereza aho, ahubwo byose biba turi tubiretse, twigendere, nta kibazo, twe dusohoke. Hari utundi dushya twinshi cyane mufite hepfo hano tungutu. Si ubu koko mbyemere? Ubu se Kayitesi ataranaza koko? Ese Kayitesi, tuba dufitanye gahunda, ibintu byose twabipanze byose ku murongo, ibindi ndabivugisha kuri telefone, nta Nawe kibazo. twakabonye sha eta ntiwayinzaniye. Erega nkakunda cyane kurusha ibindi byose bibaho.